Uraba. Urimo urambaza iki? Urimo urambaza Mu iki? mafaranga. Nyine urimo urambaza. Mu mafaranga yanjye. Agenda ate? Ni nagutwariye. Untwara se unjyana he? Uyu hariya hirya ku ikoni. Mu mafaranga. Motari. Iki? Ushaka iki se wowe ruwaye? Wandikuye. Nta mafaranga. Ndekura. Uyu mugenzi mukuru. Umva. Amafaranga. Bose ngo rero turi buhagarare. Aya, ahangaha. Eh. Nkuriramo. Ntabwo uzi kubikuramo. Oya, nagaruka utanshyira pasi. Saba rero, urakoze amata. Uzi iki se? Nyishyura nyine. Iki? Nyishyura ni 5 yonyine. Iki nyine mwishyure iki? 500. Agenda ate? Genda ate se? Ntabwo ngutwaye. Nyine 500 nkwishyura nagenda ate? Ntabwo ngutwaye se kuva hariya kugera hano? Yewe, ntwaye nigeze nkubwira ngo ntwara, cyangwa urambwira ngo icara kuri moto tugenda? Jewe ndakubajije ngo bose turagenda. Aha nari kuguhakanira se ndi Nguha kugenda? kasike. Wabonaga Urakira. mpagaze? Eh? Wabonaga mpagaze nari kuguhakanira kandi ndimo ngenda? Mwese abadutwara bose baba bicaye. Jewe urambwiye ngo Cyangwa tuhasanga uragenda, yego utakira kasike ndambara turebe none. Nyishyura nyine. Iki se? Nyishyura. Izi nkwishyura iki nyine? Amafaranga 500 ngutware. Agenda ate? Nyuma 500 wana. Agenda gute nyine? Akima amafaranga ava muri ibi. Mwijyame. Umva. Ntawe udashaka kubizana. Motari. Ntabwo nzi. Ese uranze? Ntabwo nzi. Yewe uranze, urimo urambaza iki? Mpereza amafaranga Nyine urimo yanjye. urambaza iki? Amafaranga yanjye. Urimo urambaza iki? Impa amafaranga. Agenda ate se? Noneho bihinduye isura. Nakwingingaga ntabwo ninginga. Kandi kuko abantu mushaka kwiyenza ku bantu, kuko abantu bashaka kwiyenza ku bantu, motari, kuko abantu biyenza. Uraba. Urimo urambaza iki? Urimo urambaza Mu iki? mafaranga. Nyine urimo urambaza. Mu mafaranga yanjye. Agenda ate? Ni nagutwariye. Untwara se unjyana he? Uyu hariya hirya ku ikoni. Mu mafaranga. Motari. Iki? Ushaka iki se wowe ruwaye? Wandikuye. Nta mafaranga. Ndekura. Uyu mugenzi mukuru. Umva. Amafaranga. Ndekura, ndekura. Wese ikibazo. Abo bajya bapolisi, umva. Amafaranga. Urambaza iki? Amafaranga. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye ariko. Amafaranga yanjye. Njye tuvugane. Amafaranga yanjye. Njye tuvugane. Turavugana ibiki? Njye tuvugane. Mpereza amafaranga. Nanyishyure. Bigenze Uyu mukora hirya ku ikoni. Yewe, uyu Nta mugabo. mafaranga yanjye. Nta mafaranga. None nyine itonde. Nta mafaranga. Amafaranga ye. Yagenze bite? Amafaranga ye. Urimo amafaranga ye. Reka twumve ko ibintu Urimo byagenze. uramuha amafaranga ye. Byagenze bite? Njye mukuye ku ikoni. Eh. Abe ngo nimugeze hirya araha amasenkisi na yabo. Njyewe umva sibyo. Nari ndimo. Amafaranga wa mujinga. Mu mafaranga. Mu mafaranga. Njye mu Reka bakwishyura amafaranga yawe muri Mu byintu bimeze. Nanyishyura ariko. Nanyishyura ariko. Cyatugikora. Itonde. Cyangwa nkwereke. Motari, motari, reka baguhe amafaranga, reka baguhe amafaranga. Waretse bakaguha amafaranga ubundi, waretse bakakwishyura, barakwishyura. Humura, barakwishyura. Nange baguha se? Nangahe nguha njyewe? Uko murwanire ahangaha. Mvugane nange mwavuganye. Nangahe baguha? Hano ni iwanjye. Ntabwo mwarwanira. Ntabwo bareka kurwana mani. Nguha njyewe. Nampe 500. Reka nyagu ugende. Nampe 500. Akira agenda fa. Ariko umumotari menya anafite n'ukuri mani. Uyu mumotari menya anafite ukuri mani. Sinkwishyuye, sinkwishyuye. Sinkwishyuye. Uriya mafaranga ugende. Motari wese wayabonye se? Wese wayabonye se? Genda genda. N'undi munsi. Genda sha. N'undi munsi. Mukatasi ni wowe. Amugenga. Akana nuwo nk'aka inkono y'itabi. Genda. Waza ngo none Kwishyura urimo urabaza. Ngwino, ngwino nkwereke. Ngwino nkwene. Ongera uze. Ngwino. Mota nawe ngwino. Ngwino. Nawe ngwino. Ngaruka se. Nawe ngwino. Vayo. Ngaruka. Oya ngwino. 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 Ngaruka. Sinakwishyuye. Uyu mujinga aranyambuye wangu. Ndetse wakigenda. None se agiye yishyura. Nagenda.